iri shami tuyobora ryagiye ho mwaka w'ibihumbi bibiri rijyaho rifite inshingano zo kugira ngo turinde abaturarwanda gukoresha ibiyobyabwenge ndetse n'uwo ari we wese ushobora kwitwaza ibisasu cyangwa se imbunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko agamije guhungabanya umutekano w'abenegihugu n'abandi batugana mu gihugu. Mukaba rero mubikora mwifashishije iki cyangwa mubigenza mute? Tubikora twifashishije imbwa canine, imbwa ziba ziri trained, zabihuguriwe, zifite ububasha bwo kuba zasaka ibiyobyabwenge aho biri no kuba zafata yaba imbunda, amasasu, explosives, icyo ari cyo cyose gishobora guhungabanya umutekano. Zarabitojwe, zirabizi, zizi uko zibikora, tuzikoresha muri ubwo buryo tunakoresha abapolisi babihuguriwe, babizi, bafite ububasha. Ndavuga uti dukoresha imbwa mu gusaka, ariko umuturage kuri iki kiganiro aribaza imbwa mukoresha n'imbwa isanzwe abona, utandukanyirize ibyo byiciro by'imbwa. Urakoze. Imbwa isanzwe tubona tumenyereye mu giturage itandukanye n'izi mbwa zacu dukoresha, kuko izi mbwa zacu ziba zarigishijwe muri field runaka. Imbwa dufite ubu twazihuguriye muri ubwo buryo bwo gufata ibisasu no gufata ibiyobyabwenge zitandukanye na za mbwa zacu zo mu cyaro tuzi, nazo n'ubwo ari imbwa ariko ntabwo capacity yazo ari zimwe. Izi zacu zifite akumwihariko, zatojwe, zigishijwe ku isi hose. Izi dufite tuzitoza muri ubwo buryo bubiri, gusaka ibisasu no gusaka ibiyobyabwenge. Ntabwo imbwa zo mu cyaro zabikora kuko ntabwo zabyigishijwe. Izi zacu niko kumwihariko zifite, aho ibonye cya gisasu cyangwa se ibonye bya biyobyabwenge ntabwo ishobora kuhava, irahicara. Iyo yicaye iba igaragaza ko yafashe. So iyo imaze gufata, umupolisi uyikoresha iyo abonye yicaye amenya ko aho hantu koko hari ikiyobyabwenge cyangwa se gisasu, bitewe n'imbwa afite akoresha iyo ari yo. Iyo ari explosive bigaragara ko hari ikibazo, hanyuma tugahamagara abishinzwe yari igisasu bakaza kureba ubwoko bwacyo no kuba bashobora kugiteguraho. Iyo ari ikiyobyabwenge nabwo duhamagara ababishinzwe akaza akareba icyo kiyobyabwenge ubwoko bwacyo ubwo ari bwo. Umupolisi ukoresha imbwa ni uwabihuguriwe, n'uzi gukoresha imbwa, ntabwo yayikoresha atarabyize. Aba bazikoresha barabyize, barabihugurirwa. Ntabwo uwo ari we wese yapfa gukoresha imbwa, ntabwo bishoboka. Aba dufite barabyize, ntabwo yayikoresha atabizi, ntibibaho. So kugira ngo ayikoreshe ni uko aba yaragiye mu mahugurwa akoresha iyo mbwa. Uko imbwa ikora mu kuyigisha, dutangira tuyigisha kumenyerana na shebuja, icyo bita obedience, ikamwumvira, ikamenya icyo twita komandi, amabwiriza yihaye arayavuze n'umunwa cyangwa arayakoresheje ibiganza byiwe. Ushobora gukoresha ikiganza imbwa ikamenya icyo nyibwiye, nayibwira ntanayegere ikamenya icyo nyibwiye. Muri obedience niho tumenyereza wa mupolisi kumenyera ya mico imbwa yazanye, n'imbwa ikamenyera imico ya shebuja. Buriya imbwa ni inyamaswa nziza, icyo itoje cyose ihita icyumva. Iyo turangije icyo cyiciro cyo kwigisha byo kumenyerana na shebuja, tujya ku cyiciro cyo kureba uko yambwa ikora. Yaje yarigishijwe gusaka bya biyobyabwenge na bya bisasa, ariko dufite inshingano zo kumenya ngo irabikora neza. Icyo gihe nibwo dukora amasomo, twigira ahantu hatandukanye, tuzigisha gusaka ku bikapu, ku mamodoka, aho twita open area, ahantu harambuye nko ku mastade n'ahandi hantu hose twajya gukorera bisaba yuko imbwa zikora hari abantu benshi. Ibyo byose tubyigisha imbwa. Tukazigisha gusaka mu mazu, mu ma office, tukazigisha gusaka mu aho abantu baba, tukaba twanazigisha ahantu mubona ukuntu tujya hano mu gihugu cyacu, tugira ahantu habera
imyidagaduro abantu bakajya mu masale bakajya he aho hose tumenyereza imbwa zacu kugira ngo zimenyere gukora imbwa bisaba yuko imenyereza gukoresha ahantu hose uzayijyana mu kazi niyo mpamvu tuzana izo scenarios zose tubona kuri tere tukazigisha imbwa zacu mu gihe imbwa yacu irimo yiga gusaka ibiyobyabwenge cyangwa ibisasu mbere na mbere imbwa muri cya gihe cya obedience cyangwa n'igihe tuzibona imbwa iba yaratojwe aka kantu nako bita kongo na agapira tuba dutandukanye aka na kandi iyi niyo bita tag toy ibi ni ibihembo by'imbwa abandi bazihemba n'ibiryo ariko twebwe kubera akazi zikora ntabwo tuba dushaka yuko zibyibuha cyane tuba dushaka ko ziba ziri physique dukoresha ibintu tuzihemba mu gihe turimo tuyigisha ya mbwa yacu aka kantu iba yarakamenyerejwe cyari kiri kibwana ikagakunda cyane ikora aricyo kintu ishaka ubwo iyo turimo tuyigisha ikabona cya gisasu aho twagiteze kugira ngo tubashe kuyigisha iyo kibonye twihemba kagapira kugira ngo enjoying nayo ibonye ukuntu ziba zirwana ko itashaka kukarekura kuko aka kantu haba arimo akantu k'ijwi yiga kanzi kumvamo aka kajwi iragumyika gashaka kukagumana ubwo tubikora ku mbwa za explosive nizisaka ibisasu nizisaka ibiyobyabwenge iyo imaze kubona rero cya kintu imaze kubona drag imaze kubona explosive turayihembye ubwo nyiri ukuyikoresha wa mupolisi avugana n'abandi baba babishinzwe bakajya mu buryo bwo gukora cya gisasu cyangwa bakaba bavanamo cya kiyobyabwenge twabonye umupolisi ashaka gukoresha imbwa zirenze imwe ntabwo umupolisi yakoresha imbwa zirenze imwe kuko buri mupolisi aba afite imbwa yigiyeho imuzi ari we nyirayo ari we ushinzwe ubuzima bwayo iyo adahari nta wundi wayikoresha keretse hari impamvu zituma uwo mupolisi atazagaruka bidufata igihe kingana nk'ukwezi cyangwa kunarengamo kugira ngo imbwa yari afite tuyibondinge ku wundi mupolisi iyo hagize ugira ikibazo wenda agiye nko muri konji yarwaye icyo gihe imbwa ye ibiruhutse ntabwo twayihereza undi mupolisi ko ntabwo imuzi ntabwo bamenyeranye ntabwo azi behaviors zayo iyo azatinda tubona ari ikibazo ashobora gutindayo wenda agiye mu mishoni wenda agiye muri training agiye kose runaka dufata ya mbwa tukayishyira tukayibondinga ku wundi mupolisi kugira ngo ashobore kuyimenyera no kuyikoresha izi mbwa zifite ubumenyi bwihariye nibyo kandi tuzitaho umunsi ku munsi ubuzima bwazo nitwe tubushinzwe mibereho buri gitondo buri munsi tugomba kwita uko imbwa yaramutse uko imbwa imeze ese imbwa yariye ese imbwa yavuwe ese imbwa yoze ibigenewe iyo mbwa yabibonye ubuzima bwayo hano muri kanayi nikigera hano icyo dukora physical check up ni ukuvuga ngo dusuzuma uko imeze uko ihagaze umubiri w'inyuma ndetse tugakora na medical check up dukora ibizami bya laboratory tukareba niba nta kibazo zifite mu buzima bwazo kugira ngo tuyakire ni uko tuba twasanze nta kibazo ifite muri bya bizami twafashe iyo dusanze ifite ikibazo hari igihe dushobora gusanga ifite uburwayi dushobora kuvura bugakira turayakira iyo tubona twayivura igakira iyo dusanze kandi ifite uburwayi budashobora gukira icyo gihe ntabwo twayakira tuyisubiza nyirayo akaba yayisimbuza iyindi izi mbwa zirya gute zibayeho imbwa zacu rero bitewe n'akazi gakomeye zikora ndetse n'umusaruro tuba tuzishakamo navuga ko zirya mu buryo butandukanye n'ubw'izindi kugeza uyu munsi wa none zirya ibiryo bikorwa n'inganda bifunze mu rwego rwo kugira ngo tuzirindire umutekano wazo zirya ibiryo bikoze mu buryo bwa biswi zitwa Club Pro Energy ibyo bituruka mu Bufaransa zifite kandi ibikombe n'inyama bigizwe n'inyama byitwa Bleta la Volaille et Oviane ibyo byose nibyo tuzigaburira iyo bibaye ngombwa tuziha n'amata ubundi zikanywa n'amazi ubundi zigakora imyitozo ngororamubiri ni siporo zinanura imitsi zirirukanka zirakina ibyo byose ni ibizifasha kugira ngo bibe byamererwa neza irya kuva ku magarama 500 kuzamura bitewe n'umurimo ikora akazi ikora ko zose ntizikora kimwe bitewe n'ibiro byayo
ndetse bitewe na peti ifite kuko zose ntago zirya kimwe ubwo tugenda duhindura bitewe ishobora kuba ni munsi yiyongereye ibiro kandi ubona bikabije bitatuma ikora neza turagabanya twabona kandi nanone ikeneye ibiryo byinshi tukongera kugira ngo imbwa zacu zibe zifite isuku zisa neza zibyibushye ubona nyina ari imbwa ishimishije tuzitaho mu bijyanye n'ubuzima bwazo turazoza tuzitera imiti turazikingira turazigroominga ubwo ni ukugira ngo bwa bwoya bushaje buveho ubundi tuzitera imiti y'amasazi y'uburondwe kugira ngo imbwa zacu zimererwe neza zino mbwa zacu zitanga umusaruro ku buryo bufatika natanga nk'urugero nk'imbwa dukoresha ku airport kubera ibibazo muzi ku isi hose by'umutekano muke w'abinjira mu ndege abafite imigambi yo gunganya umutekano bitwaje ibisasu baraza iyo tudiploinze ku kibuga dufite imbwa ziri trained n'aba bandi bazibona bazizi baza akamaro kazo ntago bashobora kubigerageza kuko abazi ko imbwa iri umufate imbwa itangiye akazi igasoza ryari ngo ni ryari bitagishoboye gukora akazi imbwa nayo irananirwa nk'umuntu imbwa zacu zikorera amashifti ni ukuvuga ngo imbwa itangiye mu gitondo ubundi mu mabwiriza no mu mategeko ntabwo imbwa yakabaye irenza gukora amasaha atatu imbwa gukora amasaha atatu urayisimbuza ukazana indi mbwa ikiri fresh igifite imbaraga iyo irengeje amasaha atatu iri mu kazi cyane cyane nk'akazi kavunanye ko gusaka ka buri mwanya irananirwa ikaba yanakubeshya ntitanga umusaruro wari uyitegerejeho so amasaha atatu ku mbwa arahagije nayo ngayo ku kiruhuko cy'izabukuru imbwa kugira ngo isaze tuyikure mu kazi ni imyaka icumi ubundi iyo yakoze cyane akazi k'imvune kagoranye ni imyaka umunani guhera ku myaka umunani kuzamura hejuru iyo mbwa ibishaje iba itagitanga umusaruro uyitegerejeho kubera imvune n'akazi kenshi yagiye ikora ariko ubundi ni imyaka icyenda imyaka icyenda ku mbwa iba imaze gusaza ubutumwa naho abanyarwanda n'abandi batuye mu rwanda batwumva ni uko nabona imbwa umupolisi afite imbwa yumve ko ni izindi mbaraga dufite zishobora gucunga umutekano w'abanyarwanda w'abaza mu gihugu w'abatugana ntakareba imbwa ngo yumve ko wenda ari ikibazo cyangwa ije kumubangamira ahubwo ni imbwa ije kutwunganira mu mutekano kugira ngo igihugu cyacu kigire umutekano urambye kandi uhoraho ni uko buri munyarwanda wese akwiye kumva imbwa akayumva ko ari imbwa ishinzwe umutekano w'abantu atari uguhungabanya umutekano wabo mwakoze kuba mwe ku kiganiro mugire umugoroba mwiza.